Yesu abarabonetse. Yesu abarabonetse, aboneka nk'umutambyi, aboneka nk'igitambo, arangije atanga itangazo, aravuga ngo noneho mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange nagira nte ndabaruhura. Aha niho turuhukira. Twageze hano turushye, twageze hano tunaniwe, tuhageze nyir'umurima aduhoza amarira. Isi yaduteye adukiza ibikomere, imiryango yaduteye. Urugendo ntabwo nabimenya byose, ariko nzi ko nzabimenya. Nyina n'igihugu kiwabo yirirwa ahomba nk'uyu murima buri gihe turamubona. Hari komantari nasomye ngo Bowazi abwira abagaragu ati mumureke murebe ko atari agahindira k'abakobwa, murebe ko ejo azagaruka. Mujye mugaruka, ntimukajye mujye mugaruka ngo bukeye mu gitondo biravuga ngo Rusi aragaruka. Agarutse mu bice biri umurongo wa 11 Bowazi naho ntabwo yabajije abagaragu, ahubwo yaramuhamagaye arabwira ngo mukobwa ngo ndavugane nawe. Mbega amagambo yanejeje we. Arangije aramubwira ngo basobanuriye neza ibyo wagiriye nyoko bukwe byose uhereyeho umugabo wawe yapfiriye. Aramubwira ngo ndi nyir'umurima uhereye none hatuvugana, ntuzongera guhumba, ugiye kujyurya nk'abakire, ndetse n'itegeko nsizeho ujye unywera ku bibindi abahungu banjye banyweraho. Umva gashya, wajya kugenda utwaye murambaraje mu gikondoro bagushakira ka 25 wikorere, ugenda ubwire umukecuru ko twabonanye. Rusi wajyaga azana mu gikondorero ngo azayikoreye umukecuru ngo ukubise amaso ku irembo. Bibiliya iravuga ngo umukecuru aramuhamagara aramubwira ngo ru wakoze mukwande uyu munsi wahumbye he. Rusi ati mukecuru urasaze guha amakuru. Aramubwira ati mukecuru wa mugabo twabonanye ati mwabonanye ati dore inkuru ikomeye. Maze yambwiye ngo sinzongera guhumba aho twahere duhumba, uyu munsi byahindutse, nyir'umurima yahinduye amateka. Haleluya. Arambwira ngo yambwiye ko ntazongera guhumba. Umukecuru arambwiye ati sinakubwiye mukamugabo wasubirayo agira ngo araduhimye. Icara turye, icara turye. Hi hari abantu bagiye bazi ngo baraduhimye, igihe kirageze ngo tubone ko nyir'umurima yatwitayeho.
nimuvuge ngo amen, nimunyikirize ngo amen. Barariye, barariye ukwezi kumwe, niko nimagine isuri biragarutse. Erega isuri ije ejo bundi, wabareka ifoto yanjye mu bihe byashize, nari narahombanye Yesu we. Aba twabanye mu rya mbere nabaha gatumanyaje gato, nge nabaye muri korari 9798 nambara ikanzu ya mushiki wanjye. Nabandi muri korari ndi kurimba wa Kristo na pastor ati umukobwa waje ino aririmba neza, ntabwo nari umukobwa, nari ngihumbahumba kwajya gusenga nyiri umurima akambwira ngo nzakwambika. Ariko namwe ntagaruka umwambaraga nesha bundi, ibi ni iby'ejo bundi. Turambura ibiganza, turambura ibiganza. Haleluya, twambaye neza tugeze muri uyu murima. Ariho twamenye uko bambara igitenge n'icyo mu mutwe. Twari tu imigisha yo mu gakiza ubw'ubuntu narayiha, nayihawe nayiha we mugi heniha imbere imbere y'umukiza. Reka mbabwire, uyu murima wagize ibyishimo tuwugezemo. Hari umuntu agera akabyina nta radiyo irimo, aha iyo umuntu agera agaseka nawe umukirigisi. Mbega umurima we, aha niho ugiye ufite inyota y'inzoga igashira, aha ariko hariyo mu gatenga. Nakunze baravuze ngo twebwe icyo turusha abandi ngo ni uko twasezeranijwe ubugingo bw'iteka, ahantu twasezeraniye amasezerano. Reka mbabwire icyo tubarusha. Umwanditsi yanditse yavuze amahirwe turusha abantu ndatangara. Yaranditse muri Yakobo igice cya 2:12 aravuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza. Ageze muri Zaburi ya mbere aravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Ageze muri 32 aravuga ngo hahirwa uwababariwe ibicumuro bye ngo kandi ibyaha bye bigatwikirwa. Ageze muri 65:5 muri Zaburi aravuga ngo hahirwa umuntu Uwiteka atoranya akamwiyegereza. Ageze muri Zaburi ya 84:4 6 aravuga ngo hahirwa abantu ngo hahirwa umuntu ubifitemo imbaraga, ngo hahirwa abafite mu mitima inzira z'igisiyoni, ngo iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka ngo bagihindura amasoko. Yeremiya 17:7 yaravuze ngo hahirwa umuntu ubifitemo imbaraga. Ariko naratangaye, Matayo yandika 5:5 yaravuze ngo hahirwa abanyembabazi. Luka 1:5 yaravuze ngo hahirwa uwizeye ko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana. Ibyahishuwe 14:13 haranditse mwandika ngo uhere none hahirwa wose wapfira umwuka nawe ngo dore umurima, dore umurima, dore umurima, dore umurima. Bibiliya iravuga ngo Rusi n'umukecuru barya sayiri batahumbye, amatama araza Yesu we agasura karaza. Ariko naratangaye, uyu murima, uyu murima Yesu we, uriya mugore n'uriya mwana banjye barya ibyo muri uyu murima. Niyo mpamvu basakuriye mujye mushimira Imana, wagira ngo uri muka depite sha maze. Yesu we, uyu murima we, uyu murima warantangaje. Nihute ntaza gufashwa cyane nga poromoka, ariko ndafashijwe. Nimuvuge ngo amen. Uzi ko ibyo kurya byashize, Rusi abwira umukecuru ati byashize ariko aho mbikura ndahazi, subiye kuzana ibindi. Umva uko komantari yavuze, na sayiri mubwira duhindurire aduha amashaza. Sikiwe niyo murima ajya bihindura, ntabwo wahora urya ibitoki reka ajya agera guha n'ibirayi. Ariko dore umurima mwaka agira Imana, nimuvuge ngo amen. Haleluya, ntakibazo muhura na Yesu yambereye byose. Mwana we bararye, nimwumva agashya rero. Nyiri umurima Bowazi ngo aza gutegura ibirori byo kugosorera sayiri ku mbuga. Ateguye kugosorera sayiri ku mbuga, umukecuru Nawomi amenya amakuru ahamagara Rusi aramubwira ati Rusi we wa mugabo
umaze iminsi uhumba mu murima we uyu munsi afite ibirori uyu mukecuru naramukunze abwira rusa ati nshaka kuguha inama ujye mu birori bya wa mugabo nugerayo ukora ibintu nka bitatu icyambere ugende wambaye neza nimujya muza mu birori by'uyu mugabo ujye mushaka utwenda twiza muze nk'abantu baje mu birori urebe imyenda iruta indi ugende mu ibyo birori yageze ku murongo hepfo aramubwira ngo wihezure kwihezura kwari nko kwisiga utuvuta meganyira ugende wakoze isoko uyu mukecuru ni igitangaza uzirinde ijambo yamubwiye yarambwiye ngo nugera mu birori by'uwo mugabo wirinde kwicara inyuma wicara imbere hafi aho urajya wereka abantu kuziranye nawe ibundi abantu tumaze iminsi mu uyu murima ntago twicara inyuma tuba dushaka hafi dore uko bibiliya yavuze yavuze ngo mu birori by'uwo mugabo bajya barya kandi iyo bagiye kurya ni ukwiyarurira uze gutambuka kuri table baruriraho warure bike ntucure abandi mu uyu murima dufite abarya nk'abatazongera kurya warure duke numara kwarura duke usubire mu mwanya wawe ujye urya unamureba mu maso uyu mukecuru waduha abamarene bameze nka Naomi wari dufite abamarene ba nta kigenda atazi kuguha inama ujye mushaka abamarene ba nyabo marene Naomi sha mukecuru ndamukunda cyane bibiliya iravuga ngo nibamara kurya iyo bamaze kurya hari abata amasahani aho hari abagenda badasezeye wewe wirinde gutaha uze kurebaho umugabo ari buze kujya kuryama worose ku birenge by'uryame hepfo bizakurikira uzambaze ndo mukecuru ndi Naomi ariko uyu mukecuru ni igitangaza uzi ko ngo abantu bamaze gutaha ngo rusi ngo yaje yomboka ngo aryama ku birenge bya Bowazi nimwumva gashye ngo Bowazi nijoro arambije ngo yumva hepfo haryamye umuntu ngo arabyuka aramworosora nabwo yati niko ko abantu bose nabagaburiye bagataha ni iki cyatumye wowe uryama hano aravuga ati mbe nkubwire wa mugabo we nkurikije neza watugiriye uburyo watwambitse uburyo wadukuye ku bintu byo kwirirwa turya sayiri duhumba mu ikoroboyi numvishe nanarara hafi yawe maze ngatarama atahubwo narakurebye nkwitegereje narakurebye mbona uri mucunguzi wacu maze wabugufi Bowazi aramubwira ngo kubwira iryo jambo uvuze ibyo wajya gutwara bagukubire gatandatu ushyire umukecu ubwo wavuze ko ndi umucunguzi wanyu nzagucungura nzagucungura biriya iravuga ngo rusi ngo yikorera inshuro esheshatu z'ibyo yajya gatwara ngo ahingutse ku marembo umukecuru aratangara niryo jambo twasome aramubwira ngo ru wahumbye mukwandu uyu munsi wakoze he hahirwa kwitaye ngo asobanurira nyirabukwe nyirumurima yakoreyemo mu bice bine hajya havuga ngo mukecuru abwira rusa ati mukobwa wanjye icaraho ngaho uwo mugabo ndamuzi ntazatuza ntazaruhuka atari yakora ibyo yakubwiye ijambo ryantangaje nsoma ngo Bowazi yahamagaye umucunguzi mukuru mw'icyo gihugu ngo kugira ngo acungure umuryango wa Elimeleki awucungurane na Rusi Bowazi avuga ikibazo cy'umuryango wa Elimeleki abwira umucunguzi ati wucungure umucunguzi arabyemera abyemeye Bowazi aravuga ngo nucungure uriya muryango uzawucungurane n'uriya mukobwa ntiyazapfa kuriya kandi yarakoreye Imana umucunguzi abwira Bowazi ati mfite amasezerano menshi fata urukweto k'ikimenyetso cy'Abisiraheli ugende ucungure uriya muryango inama irabyanzura Rusi yicaye mu rugo abo ni bari wivuye kuri paruwasi kamvuganye ku cyicaro gikuru bati inama yateranye barebye uburyo witwaye mu murima inama yavuze ngo ubaye umugore wa Bowazi reba Rusi wapfaka yari muto reba Rusi ageze i Betelehemu reba Rusi agiye kwa Bowazi rero ageze yasanga materiyeri mu nzu z'umugeni zose ziruzuye Bowazi aramubwira ati uhereye none rero uri sheri wanjye inama yakumpaye Yesu we mu mezi nk'atatu ane atanu Rusi abasamye inda ariko reba Rusi atwite i Betelehemu aravuye iwabo abantu bavuga bati Yesu we ntiyaje ejo bundira nk'uyu murima hagiye kubera ibintu ku bantu bawubayemo kwiki iby'isi itaduhaye imiryango ntibiduhe dore n'ahangaha Rusi aratwite mwakagira Imana mwe muri karitsiye yirirwa kata kandi bene iyi nda umuntu aba yumva yanabwira umuntu ko atwite
uhura n'ukavuga atari kuza ibyambayeho we ucira naho ubonye nta kubaza ati kucira mfite impamvu zibigutera Yesu we indi kubisa mezi 9 ayibyara mu mwana w'umuhungu dore umwana uvukiye mu murima w'Imana amwita Obedi Mama Obedi baramuvuga Mama Obedi umuntu wese ushatse umunyu Mama Obedi ushatse inama Mama Obedi Obedi akuze abyara Yesaya Yesaya abyara Dawidi Dawidi abyara Salomo Salomo abyara Rehobowamu Rehobowamu abyara Abiya Abiya abyara Asa Asa abyara Yehoshafati Yehoshafati abyara Yoramu Yoramu abyara Uziya Uziya abyara Yotamu Yotamu abyara Ezekiya Ezekiya abyara Manasi Manasi abyara Amoni Amoni abyara Yosiya Yosiya abyara Yekoniya Yekoniya abyara Shalutiyeli Shalutiyeli abyara Zerubabeli Zerubabeli abyara Abihudi Abihudi abyara Eliyakimu Eliyakimu abyara Azori Azori abyara Sadoki Sadoki abyara Erihudi Erihudi abyara Eliyazari Eliyazari abyara Matani Matana abyara Yakobo Yakobo abyara Yosefu Yosefu arambagiza Mariya Mariya asama inda y'umwuka wera Mariya abyara ye ayo mashini make ukomera Imana amashi Yesu Yesu mu iteraniro rya gatatu ndavuga Yesu ndahinduye sije mu iteraniro rya gatatu ndaza kuvuga Yesu Yesu abarabonetse Yesu abarabonetse aboneka nk'umutambyi aboneka nk'igitambo arangije atanga itangazo aravuga ngo noneho mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange nagira nte ndabaruhura aha niho turuhukira twageze hano turushye twageze hano tunaniwe twageze nyirumurima aduhoza amarira isi yaduteye adukiza ibikomere ibiryango yaduteye adukiza ibikomere duhimana icubahiro we Haleluya! Ubwira abantu iby'ijuru iby'ururutse imitima muvuge ko bahiriwe muvuge ubundi buzima abafite imvune mubasindagize duhungire ku ibendera ryibasha kutu muri Yesu hari iki hari ubuzima iye muri Yesu hari iki hari ubuzima tumukunda afite iki hari ubuzima iya mureka dusenga Imana narije kubabwira ngo mugume mu uyu murima ndavuga Yesu mu rya gatatu ndangirije ahantu numva ndamushyikiriye ukuntu ndavuga Yesu mu iteraniro rya gatatu niwe buzima Yesu ya ndashimira Imana yatanze Yesu kugira ngo natwe tubone umurima duhumbiramo muranyemerera tubwire Imana ngo Mana turagushimiye kubwo uyu murima haleluya umuntu wese uri mu iteraniro atekereje uko yaje atekereza uburyo yatangiye ahumba humba byanga abwire Imana ngo ndagushimiye aho ugejeje ukora nanjye mbe mu murongo wabemewe turambura ibiganza byacu mwami Imana yacu ibi biganza turabirambuye rebe kibikwiriye turambuye ibiganza nk'iteraniro twese dusaba imbaraga ariko harimo abari baguhemukiye harimo abagiye bagenda nabi ijambo ryawe ryatubwiye ngo ahumba muri uwo murima ageza nimugoroba iyo duhumba hari ijwi twumva iyo duhumba hari ibyo twunguka iyo duhumba hari ibyo tubona